Ok, mambo vipi? Aba ni abakinnyi ba filime, izina ni rya rindi. Urababona abasore bagabo, turatangira n'abasore hano. Kagana babwira ati: "No, ntimwibeshye mu bikore." Barasa imikufi hano, amapingu baza biruka n'imihini. Vutura mwana ararwana, kubita, shwanyaguza panga ziri kone. Barareba umusore w'uvuna, aravuna imbavu. Aka ni ak'umwaka. Ziri zirikanga, tora umwana. Kagane arabaga, Kagane kubita umutwe w'amaterazi, baga gusi. We mwambuye bose bahise bafata imodoka baza kureba abakobwa hano bari babafungiye. Reka turebe abasore baza bareba sikari kureba ahantu bafungiye abana. Barabasa, barabasa yihebe biri hano byose, barabirasa, barabirasa. Kimwe kiravayo kiruka, kimwe kiriruka, kimwe kiriruka. Dore Kagane kumbe barahura. Bagikurikiza faya faya bagihaye, kigatsimbamo hano. Agakobwa kamubona ati: "Ntiwibeshye uvuge, ntiwibeshye uvuge." Barakibura sore hano. Umusaza arebana hano n'umukobwa Miya, aramubaza ati: "Ese nta muhungu ubonye hano?" Atunga intoki, dore nguyu. Ihe, reka turebe kivayo gishaka kumurasa, kubita amasasu. Iki kigiye kumwica, iki kigiye kumwica. Barakirashye nuko bakishe. Kumbe hano hari umusore ari gukubita hano umupolisi, umusore ari gukubita n'umupolisi. Kumbe wa mukobwa nawe baramuzanye disi, bamushyira ahangaha, bamushyira ahangaha. Reka turebe kirarasa icumu disi, umusirikare aramwitangira, aramwitangira. Reka turebe, ariruka, bariruka, bariruka, bariruka. Kumbe ikintu kirabirukankamo.